Yesu ashimwe, mwaramutse neza, nongeye kubasuhuza igitondo cyiza cy'umugisha ku bana b'Imana. Daniya turakwakiriye, Uwiteka Nyiringabo aguhe umugisha kuza kumwe muri twebwe, wari waratinze ni ukuri. Ya Imana ikumpera umugisha. Mwaramutse mute rero hirya no hino? Ya nanjye ndashima Uwiteka Nyiringabo ko akomeje kubana nanjye muri byose, kumpa gukomera, kwihangana, umutima ukomeye, ijambo rye n'amahoro mu mutima. Ntabwo ari uko tuba dufite byose, yasohoye umwuka w'Imana atwigisha kunyurwa. Pawulo aravuga ati nizeye kunyurwa, ati natunze ibisaga, nishwe n'inzara, akavuga imibabaro yahuye nayo, ariko aravuga ngo ibyo byose mbishobozwa na Kristo umpa imbaraga. Buriya gutunga byinshi bitarimo Kristo, wabaho uri kubabara uri muri Kristo, ibyinshi bikazaza uri muri Yesu Kristo. Ntabwo kujya muri Kristo ari igihombo, kandi ni ukuri tuzabibona ko tutayobye. Timoteyo wa mbere igice cya 6:8 haravuga ngo icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyijwe no kugira umutima unyuzwe. Kubaha Imana kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi. Ngo kuko ari ntacyo twazanye muri iyi si kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo. Twaje muri iyi si ntacyo dufite. Hari umunsi nasenze amasengesho mabi cyane, mfite umujinya, ndikubwira Imana aho kamwe nta kimaze n'iki. Ndyamye numva ijwi riranganirije ryitonze, ariko se koko uyu mwana uri kuririra waje kuri iyi si umufite? Mu myaka ingahe wari ufite? None se tugiye kureka kuba inshuti kubera umwana ngiye naguhaye? Yaso rero ibi bintu byose muri iyi si twaje tubihasanga, ariko ikintu gitangaje tuza tubihasanga ariko tugashaka kubatashe kuri byo, kandi n'ubundi tuzabisiga. Murantera amabuye. Icyanditswe rero kirakakaye kiravuga ngo kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo. Ngo ariko ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro ibiduhagije tunyurwe nabyo. Yesu yaravuze ngo nimuzajya musaba mujye musaba ifunguro ridutunga ariduhe none. Birashoboka ko ushobora kugira n'ibigega, birashoboka ko ushobora no kugira amakonti ariho amafaranga, bishobora ko ushobora kugira amazu menshi, ariko ndagira ngo ubwire ko hari umunsi udashobora kubyakisesinga. Ukajya kuri konti ugasanga habaye konje utari ubizi kandi ariho wari uteze kurya. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo tujye dusaba ibiryo by'umunsi, ni uko iby'umunsi bimenywa n'uwo munsi. Ntabwo bimenywa n'uko dutunze kuri konti, nta nubwo bimenywa n'uko dufite ibigega byuzuye. Ushobora no kubyuka utumva udashaka kurya kandi ufite ikigega. Yabibaho umuntu akumva nta kintu na kimwe ashaka. Ngewe bijya bimbaho nkabona ndi kunanuka, se byagenze bite? Nkibuka ko maze igihe numva ntacyo nshaka kurya. Ndagira ngo mbamenyeshe rero ngo iyo harimo umutima unyuzwe tukanyurwa n'iby'umunsi. Buri gihe ndi gusenga mbwira Imana ngo ndagushimiye ko wampaye ibyo kurya, ukaba umpaye aho kuryama, ukaba umpaye ubuzima. Imana yacu ni Imana y'abantu bahumeka bakiri bazima, ni Imana y'abazima niko Bibiliya itubwira. Ntabwo ari Imana y'abapfuye. Wapfuye ntabwo byashoboka. So dufite rero kuvuga ngo twubahe Imana tunyurwe n'ibyo dufite. Ikindi ndagira ngo mbabwire ngo gukora bizana ubukire, ni ukuri birabizana, ariko gukora kurimo umugisha w'Imana bizana gukira kurushaho. Rero hari igihe wakwanga gukora ntugire icyo ugeraho, ariko hari n'igihe wakora cyane ntugire icyo ugeraho. Umugisha w'Imana iyo udahari byose bitera ikibazo. Umuririmbyi umwe yararirimbye wo muri Ambassadors atavuga ngo umugisha w'Imana ugendana n'umuntu mu buryo wishwe mu ibanga. Uwo mugisha utari kumwe nawe biragoye. Iyi Bibiliya ikomeza ivuga ngo kuko abifuza kuba abatunzi bagwa mu moshya no mu mutego no mu irari ryinshi ry'ubupfu ryangiza rikaroha abantu mu bihenebereza bikarimbuza. Nigeze numva Gitwaza bivuga, ariko nanjye niko njya mbibona. Kugira ngo ukire muri iyi si, ubukire bwiza ni ubukire ushobora gukora ukagira no kwihangana no kubaha Imana. Ubwo ni ubukire bwiza. Uvuga uti ndabizi igihe kizagera, Imana nibishaka gukora cyane
ukanasenga, ubwo ni ubukire bwiza. Ariko ubukire buri rapide, ubukire buri rapide, muriba amafaranga y'abandi mu kazi, muresikoroka, abakobwa barasambana ngo bagire icyo babona, usanga tujuru harimo rusi ya satani ku ruhande, haba hari umuryango wa satani ku ruhande. Kandi biratubwira ngo kwihangana bitera kunesha, tukanesha ibitugerageza. Ni ukuvuga ngo hatabayeho kwihangana biragoye ko ugera ku cyo ugomba kugeraho. Muranyumva neza? Cyangwa se abashoboye kujya gucisha bakajya gucisha no guhanjura kugira ngo babone ubutunzi, bakoresha inyenyeri z'abandi. Icyo nacyo ni ikindi. Buriya abantu benshi bibwa inyenyeri zabo, zikoreshwa n'abandi, ugasanga zikoreshwa n'umuturanyi wawe n'umufamiliye wawe. Wowe nyine aba yaramaramaje, nta by'Imana arimo, icyo arimo ni ukugira ngo akire. Ariko ibyo ngibyo ni entre parenthèse, ntabwo mba nshaka kubivugaho cyane, abantu benshi ntabwo babyemera. Buriya ibyo ubyemera uhuye nabyo. Nanjye sinabyemeraga, ariko nahuye nabyo ndabireba mu neza n'amaso yanjye. Narebye imbaraga z'abakonikoni ndazitegereza, ariko Uwiteka yazimpereyemo imbaraga. Nta kintu, buriya ikintu kizakuzaho muri iyi si nikigusigira isomo, ntukige ngo ukimenye, uzaba ufite ikibazo. Nakwita ko waba uri n'umupfapfa. Kuba muri hanze umunsi umwe ikintu kikaza mu nzu yawe ukacyitegereza ukavuga ngo uriya mudayimoni yaje azana n'abandi barindwi bamurusha imbaraga, iyo abonye ntacyo witayeho ukazisanga mu mazi abira. Dufite ibibazo byinshi muri iyi si biri mu buzima bwacu, bimwe twaretse bigafata n'intebe bikanasasa bikaryama, atari uko Imana itatanze inyishyu. Imana yatanze inyishyu, Imana yatanze ibisubizo, Imana yatanze inzira. Bibiliya iravuga muri Yakobo ngo uwishimye naririmbe, ubabaye nasenge, urwaye niyegera abatambyi bamusiga amavuta bizeye. Izo ni option z'inzira eshatu ziri mu bintu Uwiteka Nyiringabo yasize ku isi kugira ngo bidufashe. Ahandi aravuga ngo, hari naho bavuga ngo ese wa munyabutewe, kuryamye wicaye ubukene buzagusanga mu nzu, haguruka ugiye gukora. Mbese option zo gukemura ibibazo muri iyi si zirahari. Hari ikintu batwigishije, Papa Brian ndamusoje niwe wacyigishije, yaravuze ngo muri realm spirit, mu isi y'umwuka, ahateretse ikibazo kiri parallel n'igisubizo. Arambwira ngo nta kibazo muri iyi si kidafite igisubizo. Kuko buri ibintu byose byaremwe muri iyi si Imana yabiremeye ibisubizo. None se Bibiliya iravuga ngo nta kigore kizabura ikigabo cyacyo muri Yesaya. Bivuga ngo nubwo ikirere kiremereye, niba ari icy'u Rwanda, njye mba mu Rwanda sindagira amahirwe yo kwambuka u Rwanda, ariko mbona hari uburemere buvuga ngo abagabo barabuze, abagore barabuze. Nibyo koko, ariko se mu by'ukuri barabuze? Abagabo bavuga ko babuze abagore, n'abagore bakavuga ko babuze abagabo. Urumva se muri iyo spirit ibisubizo bibiri bitahari? Ariko habuze ntuza force ibigira gute, magnetique bihuza, yarabuze. Murabyumva? Umunsi umwe nigeze kuba nicaye, hari ukuntu ngo ujya gushaka ibyangombwa by'abana ugasanga ntibanditse muri sisiteme. Ngiye kubishaka ndabibura, noneho ngiye no kuba etat civil benshi banga kubandika, ariko nsigara nibaza ese ko banze kubandika kandi ari abanyarwanda ntituzabandika? Buriya hari ikintu cyitwa ubujiji abantu bafite, ukagera ku muntu akaguhakanira ku kintu ashoboye, ku kintu kidafite none se umuntu yavukiye mu Rwanda nyine ntiyanditse, none se urashaka ngo bigende bite nutamwandika? Ninde uri bumwandike? Ko sisiteme ari imwe, sisiteme mukoramo ni imwe. Noneho ndataha, imvura yari iri kugwa, njyama mu ntebe nsa nk'usinzire, nibuka kano kantu ko igihe cyose hari ikibazo muri realm spirit hari n'ahantu hari igisubizo. Ndatuza, iminota mike nagiye kumva numva umuntu arampamagaye, ati Ange bite? Ni byiza. Umeze neza? Ni sha wapi, byagenze bite? Ninabuze uko umuntu unyandikira abana muri, ati haguruka va nkwereke umu etat civil. Aramuhamagara nsanga ari no kwandika. Nta none ibyangombwa nari nazanye byari nk'iby'indege, yambwiye ati reka dateza n'amarangamuntu n'ibipande bavukiyeho.
bivuga iki ako kantu karanyetonye cyane, ese mbona ko ahantu ikibazo gishinze ni naho ku ruhande igisubizo gishinze. So rero tugarure imitima mu gitereko, twizere Imana, dukore ibyo tugomba gukora. simvuga ngo dukorane ubunebwe, dukore, ariko dukore ibyo dushoboye. ntabwo ushobora gukora buri icyo udashoboye. ntugatekereze ko wakora icyo udashoboye. So turakomeje rero kwiga ku nyigisho. ubwo iyo introduction mbahaye ijyanye n'inyigisho turiho. rero twaravuze ikintu cyo gusenga, nkigarutseho kuko ndashaka ko dufatanya kucyumva. narababwiye hari umunsi nyambwira abana banjye nti igihe cyose utari kumwe na mama, ntabwo mama azahora agusengera. uri muri exam ukabona biranze, ujya uvuga mwami Yesu ntabara. uri mu ahantu ukabona wabuze imodoka, ujya uvuga mwami Yesu ushaka imodoka. ubwo nanjye nibwo buzima njya mbaho. hari n'igihe bijya binsetsa. n'ejo saa sita hari mu bintu nabwiye Imana ngiye gusenga kuri Saint Michel, kwa kundi baba barangije misa, ndagenda nicaramo ndasenga. ariko mu cyifuzo nahaye Imana, natangaje ko nagisubijwe n'umuntu arakinsobanura ndacyumva, ngira Uwiteka Nyiringabo urahambaye. kubera ko hari n'undi munsi, ni kenshi njya nicara nko mu cyumba cyanjye nkavuga ariko kanaka ari kuki ko acecetsera nko mu banzi banjye. mu kanya nkaba numvisha umuntu aransuhuje ati bite Ange, ni byiza, amakuru ni meza. amara kunsuhuza akampa nk'inkuru, nkahita numva cya kibazo nari mfite, ese nuko byagenze, nkahita avuga wawe. ariko Uwiteka Nyiringabo arahambaye. biravuga ngo kuko ntacyo azahisha intore ze zitakira amanywa na nijoro. uru rugamba rwacu ntabwo ari urugamba rw'abagrenade, oya, ni urugamba rwo gukemura ikibazo ku kindi, detaye kuri detaye, detaye kuri detaye. kuba maso, meme ukaba maso uri muzima ugenda, ukaba n'amaso mu ijoro. hari deliverance dukorerwa turi kugenda, hari na deliverance dukorerwa mu ijoro turyamye. sinzi ningirirwa ubuntu nzabibasobanurira. umwuka yarageze ankoresha deliverance y'umubiri wanjye ngenda, anankoresha deliverance no mu nzozi no mu ijoro. impamvu izo deliverance z'ijoro zagiye ziza ni uko hari ibintu biri mu isi y'umwuka tuba tutazi. ugasanga ufite nk'umwuka w'ubusambanyi ukwirukankaho mu ijoro, ukarota abagabo baje kugusambanya, ariko ukumva ijwi rivuze ngo ndabyanze. icyo gihe ukaba ushyizeho limite, uwo mwuka ukaba uragiye. abagabo b'ijoro baza n'abagore b'ijoro, sinzi niba mubizi, ukabona kiraje ukakibwira ngo ntandukanye nawe, ndi umwana w'Imana, mu ijoro usinziriye. wajya kubona ukabona kiragupepeye ngo ntabwo nzagaruka, kigenda kirira. icyo gihe ntabwo wongera kugira abagabo bagusambanya mu ijoro. ziriya spirit zizana ibintu bibi, nzazibigishaho. umwuka wera ntanyemerera, kuko ni muri parti ya deliverance, ni muri parti yo mu isi y'umwuka. so rero ibi ngibi turi kuvuga, turashaka kugira ngo tube abarwanyi, abasirikare ba Yesu. tuve mu basirikare b'amaganya tujye mu basirikare b'imbaraga. nta muntu ushobora kuba umusirikare uhorana amaganya, uhorana intege nke, uhorana ubwoba, sibyo? so kandi gusenga ni uguhozaho. buri iyi morning prayer irakomeye, kubera ko idufasha kwambara imbaraga buri gitondo, imbaraga tujyana kuri tere buri munsi. so tuziga rimwe ku kuntu turwana intambara zo mu mwuka, n'ukuntu twambara intwaro zo mu mwuka. ariko ubu turi kureba ukuntu umuntu iyo imbaraga imushizemo yaactivatinga iyindi. muranyumva? ngaho mutega amatwi neza. ngo Yesu yumva imbaraga imushizemo, Yesu yumva hari umukozeho. ni ukuvuga ngo iyi mbaraga y'umwijima yakubitanye n'imbaraga y'umucyo. iyo mbaraga y'umwijima irayonga, ariko iyi mbaraga y'umwijima ihita iva muri Yesu ijya gutura muri iriya mudamu. ariko ahantu kuri Yesu yari ivuye, hari ikintu cyari kihavuye, hari habaye vide. murabyumva? uyu mudamu yakira imbaraga ari muri Kristo iyo umwijima irahunga. kenshi cyane nasengeye umuntu, abadayimoni bakajya bamuvamo, bakaza kunyataka mu mugongo, mu mutwe, bakambabaza. kuko ntabwo bafite access ku bugingo bwanjye, bafite access kuri uyu mubiri, ariko ubugingo kereka umuntu. so
yesu akomeza avuga ngo musenge ubudasiba kugira ngo mutagwa mu moshya. Amoshya ari uburyo bwinshi. Amoshya ari intambara z'ubuzima. Buriya hari intambara ujyamo wari uzi ngo ni ikintu cyoroshye. Nk'urugero ukajya nko muri bizinesi, umuntu akakwereka ukuntu umuzunguka wagera imbere ugahomba. Waguye mu moshya ntiwabimenya. Ikubereye rero sasa intambara. Urahombye, amafaranga n'ay'abandi, utangiye kwibaza ngo nzayishyura gute. Urwo rugamba ruguhagaze imbere. Amoshya ari mu buryo bwinshi. Umuntu akakubwira muri inshuti mugahora musohoka, inzoga ukazinywa, ejo ugatangira kurwara imyijima. Ayo yavuye mu moshya. Amoshya ari mu ntambara nyinshi. Kristo iyo yava mu musenge, ni uko gusenga bizana ubuzima, bizana ikintu utateganyaga gishobora kugukura mu kintu utateganyaga n'ubundi. So, noneho ariko uko umuntu asenze yakira imbaraga. Ariko uko hari ikintu gikoretse, za mbaraga zigenda zivamo, bigasaba ko wakitiva. Gusenga ni nko kujya kuri petrol station ugafata imodoka yawe ukayishyiramo esanse. Iyo modoka ntabwo ikomeza kuzengurukaho, izenguruka Kigali, Rwamagana na hehe, ikongera ikananirwa ikabura esanse, igakenera indi esanse. Gusenga ni uko nguko. Muranyumva? Turi kumwe. Noneho Bibiliya ikavuga ngo Luka 6:12 havuga ngo Yesu yuriraga umusozi kenshi akajya kugira gute? Nawe se rero umuntu wagiye no kwa pointing intumwa bikamusaba kurira umusozi, ni uko yari azi neza ko ari misiyo ikomeye agiye guha bariya abantu, kandi ko bisaba kubabwirana ubutware n'imbaraga. Ikintu kiri anointed gifite imbaraga z'umwuka bisaba kuba ufite amavuta. Iyo udafite amavuta abantu baragusuzugura. Abantu ubwira ntabwo bumva. Iyo udafite amavuta ku rurimi. Niyo mpamvu Yesu avuga ngo yari afite ubutware ntase n'abanditsi. Iyo udafite, kuko bari abanditsi n'abafarisayo bari baravuze iby'amategeko ariko ntacyo byari byaramaze. Ntibyatumaga abantu bava mu byaha, ahubwo babirushaho kugushayisha. Yesu ariko yavuga yitonze agaca imigani, ariko kuvugana ubutware ntibivuga gusakuza. Kuvugana ubutware ushobora no kuvuga ijambo ryoroshye abantu bakakumva, ariko se byakunda ko mukubura ino nzu ako kanya ukabona abantu bagiye mu kazi bidasabye ngo mukubure, ntabwo vugana umucyo, kuko muri we harimo autorité, harimo indi mbaraga. So Yesu rero afata umusozi ajya gusenga. Luka 8:46 haravuga ngo yari afite ubutware ntase n'abanditsi. Sinasomye nabira 12:6 12 ya kuri 14, sorry. Haravuga ngo nuko muri iyo minsi avayo ajya ku musozi gusenga, akesha ijoro asenga Imana. Hasi haravuga ngo avuye ahamagara abigishwa. Hari naho Yesu yakesheje asenga, bwacya akajya gukora ibitangaza. Ariko ibyo byose byajyanaga n'umucyo wari uri muri we. Imbaraga y'umucyo yari iri muri we. Kubera ko imbaraga z'umwijima buriya ntabwo zirukana izindi mbaraga z'umwijima. Murabyumva? Kwizera, gukiranuka, kuba muri Kristo bitanga imbaraga zo kwirukana ikibi. Uzarebe niba mukunda gusenga, iyo umaze igihe uri gusenga umeze neza uri mu Mana, kwirukana ikibi birashoboka. Ariko iyo uzarebe iyo umaze igihe uri kurya ibiryo ukaryama ugasinzira, no gukubita isazi ntabwo bishoboka. No kwirukana akantu uri kumva kari kugenda mu kuguru kwawe, wapi? Niba mujya bijya bibaho mukagasengera, atari uguhita twirukanyira kwa muganga. So hano rero ndashaka kugira mbabwire, iyi mbaraga ivuyemo waactivating iyindi mbaraga. Hanyuma reka turebe uburyo bwadufasha mu gusenga, uburyo bugera muri 5-6, sibyo? Kuko turimo turiga gusenga buri gitondo, twisengera, tuba abaki babita gute mu Cyongereza, battle warrior, tube abarwana intambara, tube abarinzi b'inkiki. Kubera ko hari isaha nkanjye mfite defo maze no kwibwirwa n'abantu, 3:00 z'ijoro mbakizaga akadege kuri telefone kugeza aya masaha. Urumva hari nk'umuntu ushobora kunyitabaza akambura?
ubwo wenda hari n'abandi gusa ni defo nk'uko umuntu usengera abantu ni defo, ariko nagiye kubyakitiva bigeze hehe, numvaga ndi wiki mu mutima, umutima wanjye wari wiki ku buryo chaque fois telefone yasonaga ntangiye gusinzira nahitaga ngira umutima uhungabanye, ngeze ndavuga ariko se icyo gihe nyine numvaga ntawe mfitiye icyo mariye, nkavuga abana banjye tuba turi kumwe mu nzu nanjye, ubundi se umuntu wankenera byihuse ninde? Urumva ko hari igihe umuntu aba yumva akennye muri we, nicyo nabyita ko ni ugukena, kumva ko nta muntu wagukenera, burya no gukena nako kurimo. So ndashaka kubigisha uburyo bugera nko muri butanu bwadufasha kujya dusenga, noneho ku gusenga kwacu kukaba efikasi, sibyo? Tukamenya ukuntu turwana intambara. Ntabwo ushobora guhura n'umudayimoni ngo uvuge ngo mana ngo ubu byanjeho kandi gute, oya, aho ngaho rwose waba hari umunsi mbyuka nkumva abadayimoni banyuzuye, nkumva ndananiwe kandi mbyutse. Hase gute umuntu ashobora kunanirwa kandi abyutse yasinziriye? Ahita ntajya avuga ngo mu izina rya Yesu ndabategetse murekure ubuzima bwanjye muveho mugende, ako kanya nambara imbaraga. Abadayimoni batinya isengesho, batinya izina rya Yesu. Icyo kintu nugishyira mu mutwe ukambara n'imbaraga, uzamenya imbaraga zo gusengeramo. Reka tubivuge. Icya mbere ni ugusaba, kubera ko ntabwo dufite ububasha ku bintu byose. Umwana wese asaba umubyeyi. Tuvuge nk'urugero, nkeneye 3,000,000. Mwami Yesu uca inzira mbone ahantu nkura zino 3,000,000. Uko ni ugusaba, cira inzira. Cyangwa naburaniwe, byanze, nakoze byanze, ahangaha urasaba. Urabyumva? Cyangwa se umwana ararwaye ariko ntabwo abaganga bari kumenya icyo arwaye, n'abanyamasengesho ntibari guhishurirwa. Ubwira umwami Yesu duhishurire, urasabye. Duhishurire indwara ni iyihe. Muri twe dufite gutegeka, dufite kwirukana, ariko twayobewe indwara iyo ari yo. Narabakunze cyane abantu badusengeye recently, baratubwiye ati mwicare hano tubanze tubaze Imana. Mu minota 5 Imana yarebahaye icyanditswe ibagayidinze ku kibazo twari dufite. Kariya kantu karantushije. Nta byo gusengera abantu mu kigare. Buriya hari n'ubwo umuntu ambwira ngo nsengera, nkabanza nkabaza witwa nde, wifuza iki? Buriya hari n'ubwo umwuka bari kumbwira ati mubaze neza impamvu icyo kintu akirimo. None se umuntu yafashe amafaranga ayajyana ku mupfumu, agiye mu madeni, agize inyatsi. Uyu muntu utabanje kumenya ko akeneye deliverance yuko yinjiye mu nzu y'umupfumu. Murabizi ko umuntu yinjiye mu nzu y'umupfumu ahata inyenyeri. Abanje kutakira deliverance yuko yagiye gukeza abami babiri. Uyu muntu biragoye ko none usengera inyatsi. Urirukana inyatsi iteretse mu kiganza, iteretse nk'iki, nk'umuzi. Ubanza ukarandura umuzi, ubundi ukabona kugira gute gusengera icyo kibazo. Niyo mpamvu rero haba hakeneyeho conversation n'umuntu mukarebana byagenze bite, mbwiza ukuri byagenze bite. Hari umupapa twaganiriye ambwira ngo urugo rwe rugiye gusenyuka ngo agiye mu bapfumu. Ndamubaza mbwiza ukuri, mbwira neza byagenze bite. Nkabona arubika umutwe ngo hanje ngo nawe urabizi ngo abagabo tugira amakosa. Ndamubwira okay ni byiza, genda mu cyumba ubwira Imana ngo nakosheje, mfasha urugo rwanjye ruteye gusenyuka. Imana ikunda abantu baca bugufi. Urumva umuzi wari uri kuri we, ariko ari kurira ko urugo rugiye gusenyuka. So hano rero twari turi ku nyigisho ya mbere, gusaba. Ntabwo mbikunze kubyigisha ndi kwihuta. Gusaba, tukamenya guca bugufi, tukamenya ko buri mwana wese asaba umubyeyi. Ariko parti ya kabiri ni ugutegeka. Hari igihe ubona dayimoni ntabwo badiringana, ngo mana dufashe, ngo mana wese ngo ibi ngibi n'amasengesho y'amaganya tubiva ngo mana, ariko se ubu ari amasengesho buriya ni ibiryo bya Satani, aragutinza. Haguruka uvuga ati mu izina rya Yesu, we dayimoni ndagutegetse muvemo kandi ntuzagaruke. Wabona akomeje kurezisita ukatura ngo umuriro w'Imana amanuka gutwike, dayimoni ziragenda. Narabibonye, nari nzi ko bitabaho, ariko nanjye narabishoboye. Sibyo? Dayimoni, amashitani, imyuka mibi ntago badiringa nayo. Ntago batangira kubwira Mana mudukirize. Oya, twahawe ubutware bwo kwirukana dayimoni. Buriya muntu wese ukijijwe ubwo butware yarabuhawe. Gusa nyine iyo ukijijwe nabi, biragukubita se, bigusiga amahoro, biragushanjagura. Ariko bitangira bigukubita bikazagera bikagutinya, ukabasiga nawe twahere tumutera, akaba nta n'icyo aba, twigendere. Hari urugero ugeraho
ukagera ahantu udashobora kuba atake nazo zikaguhungira iyo mu byandi ngo abadayimoni baguhora ukabashaka ukababura. Hari igihe nabayeho iyo uvuye mu byiringiro gucika intege ugasanga satani atangiye kwataka neza yamaze kubugira. Yesu yigeze avuga ngo umunyamaboko ngo iyo intwaro atazifite ngo ntabasha kurinda urugo rwe. Hari igihe agenda akumaraho intwaro akoresheje kugutera amaganya, ibigerageza akakunaniza koko ukagera kuri rwa rwego gusenga bikunanira. Kiriya gihe kugukubita biba byoroshye, kugutura hasi urumva nta ntwaro uba ugifite. Ariko hari igihe cyageze nkajya mu cyumba nkaryama, nakumva ikintu kiri kwirukanka hejuru nkakibwira ni s'il te plaît ndaryamye mujye gusakuriza hirya, kuko ibyaremwe byose birumva birumva imbeba irumva, igikeri kirumva, ikinyenzi kirumva, kuko bifite umwuka nako birumva, ni ibyaremwe kandi wowe ufite ubutware. Niyo mpamvu Imana yahaye Adamu kwita amazina biriya byose ngo abitware. Adamu ubu ngubu ni wowe, ariko muri Kristo ufite ubwo butware, noneho ufite ubwa Kristo. Gutegeka ni ukuri nkeneye gusinzira, ukumva ibipusi biragiye bigiye gukinira ahandi, kuko aho ngaho ntibihemerewe, kuko birahura n'ikibazo. Cya gatatu, harimo ijambo ryitwa dekararasiyo. Dekararasiyo niyo mpamvu ujya wumva abakozi b'abanyamahanga bavuga ngo I declare and declare, ndategetse, ndatuye ngo muri iki cyumweru mwese muzabona amafaranga. Impamvu uyu muntu abikora aba azi identite ye, aba azi ko Imana yamugize umuhesha w'amahoro, yamuhaye ururimi rwatura rukarema. Umuntu aba yarimenye. Muri iyi karita abarozi barayifite bati ejo saa 5 Ange agomba kuba agize ikibazo, ikintu agomba kuba yagize accident, wagatekinika ibye hataba Imana yakurinze ukabona ukuguru kuracitse icyo ni ikindi. Dekararasiyo, sibyo? Ubundi dekararasiyo ikunda kuba cyane ku muntu ufite ubwoba. Ubona nk'umuntu afite ubwoba akavuga ati ndaturakira amahoro, akira umunezero, akira kutajagarara, akira kuba organize mu mutwe wawe, akira amahoro. Ukumva umuntu araguhamagaye cyangwa urumva ari instable totalement, ntabwo ameze neza. Ndisi ndashimira umuntu wigeze amamagara, umwe kandi w'umumizirima aba hanze, arambwira nje nabuze amahoro ndumva ngiye kwiyahura. Ndamubwira, yarambwiye ngo ntiyambwiye ko yabuze amahoro, ahubwo yarambwiye ndumva ntameze neza, ndumva nanapfa. Ndamenya umwuka arambwira ngo iwabo mu Burundi bafite ibintu bari kumukorera bitari byiza. Ndamubwira ntifata ku mutima, dusengera amahoro, nirukana imyuka mibi, mugotesha amaraso ya Kristo. Ndavuga ngo ndasenya igicaniro cy'umurozi kiri kukugirira nabi. Bwarakeye arambwira ndumva mfite amahoro, ndumva mfite ubuzima. Turi abahesha b'iki b'amahoro, turi abami n'abatambyi, aho tugeze turategeka, ntibidusaba kwideplasa, kuko n'umwami Imana ajya kurema isi ntabwo yahagaze kuri isi ngo agende yubaka inzu. Yarategetse aravuga ngo habeho, yohereza ijambo riragenda. Natwe dufite ubwo butware. Dekararasiyo no gukomanda, abadayimoni n'imyuka mibi na situwasiyo urambiwe, waba ukenewe ndakurambiwe mvira mu nzu ugenda. Hanyuma dekararasiyo ni ukugira, ni ukwatura ubutsinzi, sibyo? Hariho n'ijambo ryitwa dekorasiyo. Dekorasiyo ni ukuvuga imirimo myiza Imana yakoze, ni mu buryo bwo kuramya, gusenga birimo no kuramya, sibyo? Uri mwiza Mana, arakwiriye, uri igitare cy'amahanga, nawe bagusingije kamemu uhita wumva, nta kintu utaha umuntu wakubwiye amagambo meza sibyo? Hakabaho n'ijambo ry'ubuhanuzi. Gihazi na Elisha baragenda ngo uriya umugore w'Iserafatira umushunemukazi, umugore w'umushunemukazi akajya abwira umugabo ati ariko hano haca umuntu w'Imana, dukora iki? Tumwubakira inzu yo hejuru, ageze aryama yoga ibirenge. Arangije uwo umuhanuzi n'umugaragu we barebye ukuntu abitaho, Elisha abaza Gihazi ati uyu umugore tumukorera iki? Akwiriye iki? Ngo nta mwana w'umuhungu afite, nta mwana agira. Baramubwiye ngo umwaka nk'iki gihe uzaba ufite umwana w'umuhungu. Iyi ni ijambo ry'ubuhanuzi.
buriya hari igihe ushobora kureba umuntu ukavuga kandi iri jambo akenshi ntabwo riva ku cyifuzo umuntu aguhaye, uramwitegereza ukavuga ati wowe uzavamo iki, kuko uzi neza ko uri ubutunzi bw'ibyo uvuze. Imana yabiguhaye ngo ujye ubiha abantu. Birantangaza iyo ndi gusengera ibyifuzo by'abandi ngira kwizera kudasanzwe kurusha ibyanjye mba mfite ubwoba mvuga ntabwo byashoboka, ariko iyo ntangiye gutekereza ku by'abandi kanaka yambwiye nsenge, mwami Yesu kanaka akeneye ibi, wihute umugereho, kandi nkajya kumva nkumva Yesu yakoze imirimo. Hari ikindi gice cy'amasengesho cyitwa kuvuga mu ndimi. Pawulo aravuga ngo uvuga mu rurimi rutamenyekana ariyungura. Ururimi rutamenyekana, izi ndimi ni indimi z'umwuka wera zikoreshwa mu ijuru. Bibiliya iravuga ngo ibimenyetso bizagumana n'abizera dore ngibi. Avuga ko bazarya ikica ntikibice, bazakandagira inzoka na sikoropiyo, bazarambika ibiganza ku barwayi, ariko ngo bazavuga indimi nshya. Ikimenyetso kikumenyekanisha ko ufite umwuka w'Imana wera ni ukuvuga mu ndimi. Niba utazivuga uzabyige. Kuvuga mu ndimi uriyungura, ni ukuvuga ngo iyo uvuga mu ndimi umwuka wera abasha kuza gutaransforoma ibyifuzo biri mu mutima wawe akabibwira Imana, kuko urwo rurimi ruba rwumvikana. Nako iyo uvuga, iyo usenga amasengesho asanzwe, Mana mfasha n'ibi ngibi, umwuka wera akunihira imirimo agafata ya masengesho agataransforoma agakuramo ikintu kizima akakigeza ku Mana. Ariko iyo uvuze mu rurimi rw'umwuka bigenda directement, kuko bijya mu bwami bw'ijuru, ni rwo rurimi rwumvikanayo. Halo, turacyari kumwe? So uzabyumva atabyumva azampamagare, umwuka wera nzi ko azadufasha tukabasha kubyumva neza. So rero ndashaka ngo tuve mu masengesho yo mu gitanda, hari n'amasengesho yo mu ntambara. Isengesho yo mu ntambara, hari udashoboye kwirukana abadayimoni ushobora gufata Zaburi ya 35, Uwiteka aburana n'abamburanya, kuko Uwiteka niwe ubuza abakuburanya abo ari bo. Buriya ibicaniro by'abarozi benshi baturoga ntabwo tumenya ahantu bituruka. Nkanjye nahishuriwe ko ngo abarozi bandoze ngo ni ab'i Bukavu, ngo mu Bugesera aho nigeze nanamurota uwo murozi w'umugore, mbona umuntu w'umudamu wambaye ngo bita mami, ko hano bose bamwita mami bambaye ibikanzu bya shoku bya kaki, ngo nirirwa mu ifamu ye ndi gukubura ivumbi. Ndavuga how come? Ariko umwuka wera yarampishuriye umurozi undoga ntabwo byari bibi, yarambwiye ngo nusenga wohereze umuriro hariya. Menya ngo ab'i Bukavu, menya ngo aba Tanzania, ariko uyu muntu disi ntahatangiranye, Uwiteka amuha umugisha nicyo musabiye, kuko yampaye gukomera mu mwuka. Hari umuririmbyi umwe wigeze ararimba aravuga ngo ngwiyo mbimbenya simba naragize gute, simba nararize, ngwiyo menya ko byinshi byari amasomo, iyo menya ko byinshi byari ibipimo, iyo menya ko uru rugendo rwanteye gukomera. Ntabwo tuba intwari kuko tutahuye n'urugamba, tuba intwari kuko twahuye n'urugamba tukarurwana tukarutsinda. So muhagarare kigabo rero, tubonye uburyo bwatuma dusenga according y'ikibazo turimo. Tuzajya dukomeza twungurane uko umwuka wera azajya adushoboza. Ibintu umwuka yabimpaye ejo mu gitondo ngiye ku kazi, arambwira ngo uri kwigisha gusenga ariko ntabwo urarangiza iki cyigisho, haracyari ibindi bikenewe. Uwiteka rero abampera umugisha uyu munsi, mwese umugisha w'Imana ubagereho, ibiganza byanyu byakire, amaso yanyu abone iby'amaso atigeze kubona byiza, Uwiteka aringaniza ahataringaniye, twese tube mu bwihisho bwisumba byose, akazi kacu tukagiriremo umugisha, ubwiza n'igikundiro. Utubonye wese ajya avuga ngo yo aba ni aba Kristo, aba ni ubwoko butavumika. Hanyuma mugire umunsi mwiza, mwibuke gukorera muri excellence, muba abambasaderi b'ijuru. Ntabwo ibyacu ari umwuka gusa, kuko dusengesha umwuka n'ubwenge, no mu mikorere dukoresha n'ubwenge. Uwiteka abagirire neza, amen.